mushya hari bitarajya ku murongo kubyifuza keyword mu byavuze ni pragmatic. Yego. Aravuze ngo we were more pragmatic. Burya bashatse kuvuga ko barakishidikanya bashaka faze barimo yo kuba begira ibintu ashaka ko bakina. Yego. Nabo bakagerageza kujya kubipratika mu kibuga aho kubishyira mu ngiro. Ntabwo baragera ya freedom. Hari ukuntu umenyera ibintu ukabikora ugendeye yego kuri consigne y'umutoza ariko ukabikorana freedom ubwisanzure. Baragera kuri iyo faze baracyakinira ku gishushanyo mbonere yabahaye, baracyakinira kuri team talk, baracyakinira kuri tactics. Ariko hari ikintu gikomeye yavuze ngo umukino uheruka twawutsinze ndumva baratsindaga equipe ya Bodo Glimt. Batsinze Bodo Glimt ibitego 3-2. Yego. Twaratsinze ariko twagaragaje nanone ko hari ibintu byinshi byo kunoza. Icyo gihe hari yarahinduye squad cyane. Aravuze ati kuri inshuro nto dutsinze ibitego 4-0. Bivuze ko ni emphatic win, ni insinzi ya yindi ibi confirma ko wagarutse mu bihe byiza. Aravuga ngo ariko mwihangane ntimurebere muri resultat cyane. Murebere kuri performance buryo dukina ko ni ikintu cy'ingenzi cyanzanye hano. Equipe igomba kugarura hamwe hariko gukina neza, mani ikina neza kuva kera. So aravuga ngo yego season irangira nibwo muzareba umusaruro wanjye mu gihe maze hano, atari kubungubu murebe performance. Ese uko equipe yakinaga mbere ni kwiri gukina, ese iri gukina neza, ese umupira wa Man U waryoshye mu kibuga. Nicyo kintu cy'ingenzi kandi koko ntekereza ko twibwije ukuri twineje ni makipe nda dukunda buri wese equipe ye. Man irimo irakina umukino mwiza. Niba Joshua Zirkzee ashobora kuza akabanza mu kibuga gatsinda igitego ukabona agize performance nziza, Marcus Rashford ukabona yongeye kuba mwiza, Bruno Fernandes arimo aratanga assist byaherukaga kera, assist ebyiri zikurikiranye. So urabona ko equipe yongeye kuryoha. So umutoza wa Man U ikintu gikomeye yakoze muri iyi match gitandukanye cyane n'ibyo mugenzi we yakoraga mbere gatoya. Ten Hag ndafashe Nestroy yangaga korotetinga avuga yuko equipe akinisha yamaze kugira automatisme, nyamara ntabwo yari gutanga resultat. Ubwo ni umutoza Ten Hag. Ariko akavuga yuko impamvu yakoze rotation umutoza wa Man yari kwikora cyane muri iki gihe ari kushaka icyo bita players fitness, no kugira ngo abakinnyi bagumane iki kintu cya freshness, abananiwe baruhuke, abameze neza bakina. Yakoze rero impinduka zigera kuri 6 kuva yajyana muri Manchester United muri squad agenda ahindura abakinnyi. Kimwe mu byatunguranye no gufata uyu musore nka Amadi Diallo akamushyira kugukina mu right wing back cyangwa se nko mu wing back ukina ku ruhande rw'iburyo. Byatunga abantu benshi kuko no mwana wundi Donatille no mu playmaker ubwabyo kumukinisha afite role ziri defensive ndetse n'iziri offensive, gutyo abantu babitekereje nk'ikintu yakizagora uyu mwana. Ariko uyu mwana ni umusore wafashije mu kwaka imipira ibiri yavuyemo ibitego, akazajya yaka imipira akayisunika imbere abandi bakayijyana bakatanga ama assist kipe igatsinda, ariko ajyana n'uhare muri assist ebyiri. Bivuga ngo ibitego hafi bine byose bya Man U yabikozeho, kwaka imipira ku bitego bibiri akabona gutangiza icyo kintu nyine cyane avuga cya transition, kwa kumupira none uko abagenzi bayi bakawujyana bakajya gutsinda. Nayo mpamvu ari we batuye nka man of the match. Yes, ndetse no gutanga assist ebyiri birangira bayi man of the match. Uyu musore ritwa Amadi Diallo baravuga yuko ari force komeye cyane musati. Yanashimiye cyane Ten Hag yavuze ngo credit kuri yashimiye Ruud van Nistelrooy yarakoze kunsigira Amadi Diallo. Ibyo ari gukora aka kanya si ibyanjye. Yasize amufashije no mwana ufite intelligence cyane mu Cote d'Ivoire. Rero abantu benshi baravuga yuko rwose azagorana cyane namara gufitinga neza. Miliyoni zigera muri 30 ngira ngo yavaga mu Busuwisi niba mbyibuka neza. Yarabahenze yarakiri muto cyane ariko yari umukinnyi uhenze cyane. Ikindi kintu ari kugerageza kubakuramo umutoza wa Manchester United ni ikintu cyitwa gukorera ku kintu cyama sprint cyangwa se full pace. Surtout Rashford ndetse n'aba Amadi Diallo ari kwabwira ngo niba mugiye kwataka mugerageze kwihuta cyane bishoboka, kuko Manchester United mu gihe cyashize kimwe mu bintu byicaga imikinire yabo no kugira ikintu cyo guslowinga down umukino, ahubwo ugasanga abakinnyi bararwana n'ikintu cyo gukora ikintu cyo gutanga imipira ndetse n'imipira myinshi isubira inyuma muri mediane no muri defense, ariko utabona bafite uburyo nyine bwo gusunika imipira myinshi mu buryo bwo gusatira.